nakwihanangije ko ntagushaka ushaka iki Bibi nago mbangamije kukubabaza n'ukuri nta n'ikintu nakora cyakubabaza ntabwo ubikana kubwira ko binyuranye n'ibyo mbwira Mese papa ngo ngukika urafata ngo kuko avuga ngo mfite uruta none se papa nzagende barukubaza barukure karema duteranye karema ujya kumuhabwa ntabwo wari umwizeye ko Mumfashe cyamubyorera epoetre. Urawagira ukuntu yoje. What's up?